Vanessa rero, ndarambiwe, maze kurambirwa. Se nta nubwo nari nzi ko nsohotse inyuma noneho amakuru. Maze kurambirwa, reka nkubwire ikintu maze kurambirwa muri uru rugo. Urambiwe n'iki se? Uriya mutipe uza hano buri munsi ngo ni chéri wawe, mujya mu cyumba uraseka murongorana, ubundi Imana ubona nta mubiri ngira. Umubiri? Yego. Nese wowe nta chéri wawe ugira? Wazamuhamagaye nawe Ntawuhari. Nese ubwo hagati baragira ngo ngufashe iki? Igihe nyine mujye mushaka ahandi mujya, mureke kwiza kunyicira umubiri. Muba mubona njye sinabishaka. Ariko noneho wagira ngo bakundeje, ni ukuri. Nyine njye uba ubona ko ntabishaka. Ujya uzana umuntu ukamuzana mu cyumba, nanjye mpari. Njye mbajyana aha ngaha ko ari iwanjye. Ni iwawe, nanjye ni iwanjye, ariko nanjye ni Shadera wa iwanjye. mukobwa noneho ambereye wamba. Ikintu nkeneye, nagaruka hano yeke nanjye azamara. Mani, uzi ko uri sérieux? Uri guseka? Uzi ko uri sérieux? Ndi seriously. Mva Mana yanjye, ndumiwe cyakoze. Wumijwe n'iki? Njyewe, njye nawe dusangira chéri wanjye. Chéri nibyongera bazakuvaho nanjye ze. Akugeho. Angeho. Akugeho. Tubikoraho. Natabyemera se, chéri? Atabyemera? Eh. Uri sure ko atabyemera? Yego. Mama we. Si n'ubwa mbere. Azabyemera. Noneho kugira ngo wowe uryamane na chéri wanjye, wava muri uru rugo ukahasika. Ngo iki? Hanyuma njyewe ntaragira boyfriend, ntabwo mwazaga mukaryamana nk'abihorera? Hari ubwo nigize nkushinga hejuru nk'uko uri kunshinga hejuru wowe? Wasanga utari muzima ahubwo. Ivan ajya kumbwira ko ankunda, waba uhari? Nkunda, narakubwiye ngo uri ku ijambo rya mbere nigeze kukubwira, si wowe wa mbere, si nawe wa nyuma. Mbese none uragira ngo ufashe iki ngewe ko aricyo nakubajije? Icyo gihe niba udashoboye kumujyana ahandi ngo mubikorere ahandi, azajya aza hano mubikore nanjye ahindukire. Umva mukobwa, ese nkwibutse akantu, nkakwibutse. Nibutse iki? Urabizi ko kuno kwezi wabuze amafaranga yo kwishyura inzu, nkakwishyurira, mwishyura ayanjye, nkishyura n'ayo wari ugombye kwishyura, urabyibuka? Nibuka iki? Uribuka ko kuno kwezi wabuze amafaranga yo kwishyura inzu, nkayishyura njyenyine? Ubu mfite uburenganzira bwo kuguturumbuka. Wambwira nkayaguha. Naguturumbuye. Wambwiye se nkayaguha. Naguturumbuye se, ngenda ndakomeza kubana Bansohora. n'ibici nkayo mu buhe buryo? Njye nkomeze mbane nawe? Sohora nyine. Hey. Bigerageze nyine. Narumiwe koko. Wishyura inzu wenyine? Uku kwezi urabyibuka ko ari njye wishyuye. Ibyo ntabwo bindeba. Ubu noneho naguturumbuza. Ngo nsohora. Umva, nkwereke. Sohora. Reka nze nkwereke. Urasohoka, urasohoka. Ntabwo nsohoka. Urasohoka. Ntabwo nsohoka. Urasohoka hano. Siko nta n'isoni. Mana we, reka mva imbere nyine ntambuke. Uburenganzira Ngende. bwo uhamagara abayobozi bazi bansohora. Mva imbere ntambuke ngende. Uhamagara abayobozi. Ndarinda mpamagara abayobozi naragiye kwa landlord yishyura njyenyine. Siko nta soni, ngaho tambuka unyirukane. Mani, buriya bwenda wanditse ku mugozi naza nkabuturumbuza nkabukohereza. Gende nyine. Mva imbere nyine urebe ko Ugende. ntagusohora. Nta soni. Ntagusohora. Ariko rati tuvugishe ukuri, uri ahangaha ukora iki? Kureba abahisi. Ubu ngubu ucunze iki? Ntacyo nshuze kuko ndi kureba abahisi n'abagenda. Ah, uko nakubwiye yuko Ni wowe wenyine muri iki gipangu uba hano wenyine, ku buryo umuntu acunga ugenda n'usohoka. Mba ndi kureba ibigenda n'inyoni zitambuka. Kuko nakubwiye yuko N'ibiti boyfriend niyo wanjye bimuvinga, umuntu aba agira ngo abirebe. Kuko nakubwiye ko boyfriend wanjye agiye kuza hano, nicyo kigushingaraje aho ngaho. Abantu bose se bahise hano ni chéri wawe? Ko wamugize kamara, wamugize igitinyiro n'ururabo hano, ku buryo rutambuka ntihagire umureba. Ni umwe se? Agiye kuza se koko? Uragira ngo nguhe amakuru? Kandi yamaye. Agiye kuza, ngaho itara cyane. Icyiza rero, uku nguku wicaye wambaye ubusa, n'ubundi nari mbizi ko ubizi ko ari buze, ariko reka nkubwire, hari ikintu utazi wa mukobwa we. Ese ubundi koko tuvugisha ukundi, wari uri sérieux we? Ibici nkusobanurire, ibici icyo ari cyo ni abakobwa baba bashaka kuryama n'abagabo b'abandi. Wowe uba ukeneye iki? Niyo mpamvu uyobera ku bahehesi banjye n'aba chéri banjye bose. Umva ko ari abahehesi. Ye. Bose Bampa ni amafaranga. abahehesi. Nanjye bayama. Ngize n'amahirwe ari heza. Yo, wumvaga umushyi kwenda kukwica. Kwica gusa. Ko narumiwe koko. Narumiwe. Aratinze. Reka nkubwire ikintu utazi. Yakerewe. Reka nkubwire. Aramutse ageza ugakora ibyo bintu njyewe uri kumbwira. Urumva? Wahita ubona Vanessa we nyawe mwenyewe pire. We utazi kwiyubaha, umukobwa nkawe usabira umuhungu utazi kwiyubaha. Wabona umu boyfriend gute? Mu gihe mbikeneye ngomba kumusaba. Ayiwe. Hari ikindi tubaza. Ese yabaye basi sibyo wibuka gukoresha agashashira. Agashashi k'iki? Ndavuga kondomu mama. Kondomu y'iki? Ariko ubu wabambye ku mugabo wanjye. Noneho ugiye kuza ntugiye ngo na Ivan. Ibyo biramureba. Agiye kuza Ive noneho. Biramureba. Ive na Ive na Ive se uramuha? Bose ni bamwe. Ive nawe ntawuzi, ubwo se usanze ari igisaza. Ahubwo se waretse nkakurangira ukajya kwihagararira Cosmos ko byakubera. Waharangiye indaya se. None se aho utari indaya se ni hehe nyine? Nushaka no gusambana. Gusambana. Nzasambana si cyawe nzaba ntanga. Si uzihangana igitanga mu kinyabupfura. Uzihangana igitanga mu kinyabupfura. Vipi? Siko numiwe. Ntacyo we nzakuraho ngo nyijyane njye kugitanga. Imana ndakwangurira kondomu kuko ubu ngubu ngenda amajije no kuyakira. Nuko mbuze ubushobozi bwo kuyigurira se. Ariko ntabwo wari yabomba mu ishashi. Sha rero reka mbabwire mwa bantu mw'isi irikoreye. Njyewe ndumva nahamagara no mu rugo nkabibabwira. Ndumva nahamagara mu rugo nkabibabwira. Yamaze kwikorera yaranatuye. Ko uri shitani nigeze mbona n'ahandi. Abakubyaye ntazaseke mama. Umva reka nkubwire ntabwo nakomeza. Ntazaseke nyoko nyine kuko nawe arakuzi. Naba nanjye nkoresha kondomu. Naribi. Sha reka nkubwire ntabwo nagumira iruhande rwawe. Sinzayikoresha, nzipima amaraso yanjye. Dupima turebe ko ari mazima. Yego, uzipima. Ubwenge igihugira saba. Ibyo nkubwira mba ndi serious. Ntabwo bakuruze basi. Iryo jambo ni ubwa kangahe urindi? Mwana njye narumuye mwana. Narakubwiye ngo nzajya kwa muganga. Ibyo birozi bamaye biruke. Sha uranabifite byo. Rero ndi umuhungu utantera n'umwaka izi saha. Goye. Nkavane mbabarira basi murekere nimba mutarasoza ibindi muzabijya munyura muri kunyicira umubiri pe mumbabarire. Igihe mwahereye ntabwo murasoza. Umuntu agiye gushira kubera mwebwe. Mani mubyuke, mumfashe mubyuke rwose. Murabona ibi bintu ntabyihanganira kugeza kigira iki. Mani mumfashe rwose. Ndi kunyumva Vanessa, mani byuka aho ngaho. Iki buryo uri igihoni wabaye ngo ndi igiki? Nta mubiri ngira. Nta murongora nabo. Nakwiyamye. Mana we amahoro. Amahoro. Sinzigere kubona usa n'uriya mukobwa. Uriya muhungu. Mani twazanahangana. Ubwo se ugiye kunkubitira ku mugabo wawe? Wazanahangana. Wazigize ubundi wazabashatse ukabinjira. Urasana umuntu nakwiyamye. Nakwiyamye. Ariko mu cyuko wica nabi koko. Nakwiyamye. Uranarwana mama horo ngiye ngende nkora ibyanjye mbirangize. Yawe birangize. None ntabwo biri be turajyana. Turajyana. Wa mukobwa we nakubwiye ngo ntabwo nzi. Uramenya. Uramenya. Nta soni. N'ibite n'udutenge ntaho. Namaze ariko iyo mvuye kubikora ko mvuye kubikora na sheri wanjye wewe wagiye ugashaka abawe. Ndaje tubikore. Washatse bibera urajyana soni. Gira umubiri nka nanjye ngira wakomanze urenda guturaho idirishya abantu nta soni. Idirishya iyo rimenetse wenda gutura idirishya ku bantu ryamaze kumvikana. Twabimbwiraga nkagira ngo ni imikino we. Shamano urarwaye kandi umpa amahoro mu gihe udakeneye gufata umwanzuro umuhungu ukajya umujyana hariya. Reba ukuntu utumye ntarangiza. Utarangiza njye ntabwo ndi gushira. Reba ukuntu utumye ntarangiza. Ahubwo reka njyeyo. Mana umuntu azabana nanjyeyo. Ninda kubana nawe. Reka njyeyo ubundi nanjye ibyo nashakaga. Ibyo numvaga nanjye nshaka ko dusangira abashira banjye. Iyo reka nkarangiza mwa. Karangiza nyine nawe ugakurikiraho nyine. Ugakurikiraho mu mutwe. Ko namwizaniye ese zananamwizanira urubanza. Nahereye amasaha 5 6. Mana ntabwo nari nzi ko usigaye ufite ikibazo cyo mu mutwe bikomeye. Aho bigeze aha ngaha mara bigeze aha ngaha ku buryo ngo mubyuke ngo mwambangamiye twakubangamiye. Mwambangamiye. Hapfuye ndetse disi. Hapfuye umubiri, hari gupfa umubiri wanjye. Ese uri gupfa? Ko mbona udashishuka? Ibyo se urabizi? Ntabwo ubizi. Nabimenye nde? Amasaha 5. Nabimenye nde? Ahubwo riba ritazarisuko urongera gukomanga, urongera gukomanga. Umva mukobwa we, nigiye kubona uwundi, tugiye kubona imbwa n'umugabo. Urongera gukomanga, ndahita nkwereka uwundi we, ndakwigaragariza. Nakubwiye ngo karanahoze nkubwira ngo uyu nguyu uri kubona ni pirate, uyu nguyu ni fotokopi uri kureba. Noneho mu kanya uraje ubone originale Vanessa. Uraje umbone. Ahari ndahaje. Mani wa mukobwa ndakwica, ndakwiyegereza mu kanya. Nk'ubu koko muhagaza uri kunkurikira ujya. Uri kunkurikira ujya he? Aho ugiye? Mwana we. Ngiye he? Mani nakubwiye ngo uyu nguyu uri kubona ni fotokopi. Uraje ubone. Urangi Vanessa. Urangi. Muko wavuye inyuma? Nanjye ntabwo nzi. Nta kibazo ufite cyangwa ikintu kijyanye n'ikibyimba mu mutwe. Nakubwiye ko bakibaga kikameneka. Noneho Yves we noneho ntawe uzi. Utagira ngo ni Yves. Yves we ntawe uzi. Yego. Noneho we ntamuzi. Noneho yanambwiye ngo yakubonye wicara kuri salon iseseme iramwica. Iseseme aramwica. Uranamufata ku ngufu. Uranamufata ku ngufu se niyo gahunda ufite? Narumiwe. Nasoni. Waribeshye rero. Waribeshye. Muko, ntugire. Wava inyuma. Ufite inama ku rusengero mu kanya. Umva se, mbabara rwose. Twaje twumvikanye. N'ukuntu waseka nkabona ni byiza. Sekere boss. Maze gusambana inshuro imwe, ebyiri, eshatu, dore ikibogisa cyawe. Dore n'urukweto rwawe. Bogisa yisigara njyana n'urukweto cyangwa se ngeze hano imbere ndebe ukuntu ni mwiza se. No kubanza ukajya hejuru. Mva nyine nkubwire. Wowe genza gake, sibyo? Ayo imbere hari umucuruzi turirimbana muri korali. Ntabwo yanyuma na 5 byo kugura. 5 jewe. 5. Bifite si menshi se? Ziko tujya tunitanga. Wa mugabo uzi ujya umbona ndi mu ikanzu ndende nje gusenga ukagira ngo ngende bene wanyu. Si turi bene data twese se. Niyo mpamvu uraje urihatagura hejuru yanjye uburasohotse. Wanaririmba neza. Yo. Sheri, komeza ndakwiyemera. Dore bogisa yawe, dore urukweto rwawe. Nturenganga. Nureba nabi. Ngiye nambaye ibirenge. Bogisa se mvuze yuko naje nta bogisa nambaye. Urukweto wenda. Sheri, ngwino dukemure. Hanyuma twaje twumvikanye ntabwo naguhitira. Hano muri quartier ko banze ko ndi indaya. Hanyuma niguhamagarira nkaguhamagara na pasiteri akagusanga. Oya. Sheri, pasiteri we ni ibindi bintu. Umurimo tujyana tujyane mu ntara y'epfo hirya hose. Tugwa mubeshya abantu. Tujya mu butumwa. Materaniro. Azamvuga imbere y'urusengero yuko nge nsambana. Yego. Wenda tuzajya ne mu byumba. Hanyuma nagusambana azaba akubeshyeye. Ntabwo nsambana rega, biriya ni ukwereka umwuka wera. Yakweretse ngo ugere hejuru ya Vanessa. Buriya ni itorero ry'Iyeriko. Hari ukuntu berekwaga. Urumva akajya akwereka ibimenyetso. Muri inyuma aho abandi batareba. Umva wa mugabo ushobora kugutanza. Ndakuzura umwana w'Imana. Batora nakubatiza. Bivuze yuko utangishyira rero. Uravanga unyishyura.